Aramutse neza. Iki gitondo turasangira ijambo ry'Imana riri mu Bakorinto ba kabiri ibice bitatu. Turahera ku murongo wa 3. Kandi koko biragaragara ko muri urwandiko rwa Kristo rwanditswe natwe rutandikishijwe wino, ahubwo rwandikishijwe umwuka w'Imana ihoraho, rutanditswe ku bisate by'amabuye, ahubwo rwanditswe ku by'inyama, ari byo mitima yanyu. Ibyo ni byo byiringiro twiringira Imana ku bwa Kristo. Si uko twihagije ubwacu ngo dutekereze ikintu cyose nk'aho ari twe cyaturutseho, ahubwo tubashishwa n'Imana. Niyo yatubashishije kuba ababwiriza b'isezerano rishya bataraba inyuguti, ahubwo ni ab'umwuka, kuko inyuguti yicisha, naho umwuka uhesha ubugingo. Ijambo ry'Imana igitabo cya Bibiliya kigizwe n'isezerano rishya ndetse n'isezerano rya kera. Niyo mpamvu umurongo wa 3 usobanura ngo biragaragara ko muri urwandiko rwa Kristo rwanditswe natwe rutandikishijwe wino, ahubwo rwandikishijwe umwuka w'Imana ihoraho, rutanditswe ku bisate by'amabuye, ahubwo rwanditswe ku by'inyama, ari byo mitima yanyu. Iyo rero usomye muri Yeremiya ibice 31 handitswe ngo rya sezerano ryanjye bararyishe, nicyo gituma nzasezerana nabo isezerano rishya ridakurikije irya mbere. Si ibyo ubundi birasobanura iki? Nyuma ya Aburahamu w'imyaka 430 nibwo Mose ku musozi wa Sinayi yahawe ibisate by'amabuye. Ni icyo ijambo rivuze ngo ntabwo urwandiko tuvuga rwanditswe natwe ari rwo mwe rwanditswe ku bisate by'amabuye, ubwo rwanditswe ku by'inyama, ari byo mitima yanyu. Bisobanura ko ni ijambo ryaharatuwe cyangwa ryanditswe ku mitima y'abizeye. Kera rero isezerano ryari ku bisate by'amabuye rihabwa Mose. Isezerano rero ryitwaga iry'imijyo ibiri, aho Imana isezeranya abantu umugisha, ariko nabo bazawuheshwa n'uko bujuje uruhande rwabo ibyo bagomba gukora. Icyo gihe rero Mose akibizana bose barasubije ngo ibyo Uwiteka dutegetse tuzabikora. Ariko ubwo murumva impamvu biri kuvuga ngo bararyishe, ubwo ntabwo babikoze. Byari rero amaze guhabwa iryo sezerano ryanditswe ku bisate by'amabuye, akigera mu ngando y'Abisirayeli yasanze ahubwo batangiye kwica ayo mategeko bataranayakira. Niho Bibiliya isobanura uko yakubikubise hasi birameneka. Ahita avuga ijwi rirenga ati, uri mu ruhande rw'Uwiteka naza nsange. Ngo Abalewi bamuteraniraho, arategeka ngo mumwicishe inkota bari ku rundi ruhande. Ngo icyo gihe ahagwa abantu nk'ibihumbi 3. Bivuze rero ko bari bazize icyaha cyo kubangikanya Imana n'ibishushanyo bisengwa, kandi itegeko ry'Imana ryarakibabuzaga. Icyo gihe yarasubiye kuri Sinayi, ntabwo yazanye amategeko gusa, ahubwo yazanye n'ishusho y'ubuturo bwera, aho Imana yasobanuye ngo munyubakire ubuturo bwera nture rwagati muri mwe. Rero ubuturo bwera niho abacumuraga bakoze icyaha baboneraga imbabazi. Niyo mpamvu mu buturo bwera hari intebe y'imbabazi, umutambyi akajya kuguhongerera kugira ngo akubonere imbabazi ku Uwiteka. Imana ari ku iyo nshuro ntabwo Mose yahawe gusa amategeko, ahubwo yahawe n'ishusho y'ubuturo bwera. Bakora ubuturo bwera aho umutambyi yajyaga gutambirira umunyacyaha ngo abone imbabazi. N'ubundi rero isezerano rishya ryasohojwe nyuma, ariko mu marenga niryo ryakizaga abantu, ari ryo izo mbabazi. Hano rero muri Yeremiya ibice 31 biri ku murongo wa 31 ugashyika ku wa 34 habisobanura neza.
ikintu rero n'ubundi kitesha umutwe abantu benshi ni ukudasobanukirwa ibyo byombi gusa, nta nubwo ari ibindi. Nk'iyo usomye Bibiliya muri Matayo ibice 25, mbabarire ibice 20 n'ibice 22 n'ibice 25 bivuga imigani gusa. Yesu yagendaga abigisha iby'ubwami bw'ijuru mu migani. Rero muri Yohana ibice 3 Yesu yarahavugiye ngo muzamenye ukuri, kandi ukuri niko kuzababatura. Ukuri niko kuzababatura. Ushaka kwibaza ubundi tuzabatuka iki? Mu Baheburayo ibice 2 haranditswe ngo abone uko abatura bahoze mu bubata bwo gutinya urupfu. Buri muntu wese aratinya, atinya urupfu. Ese urwo rupfu atinya ni uruhe? Ubundi dukura tubizi ko umuntu amaherezo yazapfa. Rero urupfu abantu batinya ni urupfu rwa kabiri. Byanditswe mu Byahishuwe ibice 20 ngo inyanja igarura abayo, urupfu rugarura abayo, bacirwa imanza. Ni uko utabonetse ko yanditswe muri cya gitabo cy'ubugingo ajugunywa mu yaka umuriro, ariyo rupfu rwa kabiri. Ajugunywa mu nyanja yaka umuriro, ariyo rupfu rwa kabiri. Rero ubwoba abantu bagira ni urupfu rwa kabiri. Hanyuma urwo ni narwo Bibiliya isobanura mu Baheburayo ngo Yesu abone uko abatura abahoze muri ubwo bubata butinya urwo rupfu rwa kabiri ariko kurimbuka. Rero Yesu yigishaga mu migani, aganira na Nikodemu. Yaravuze ngo ukuri nimukumenya kuzababatura. Anavuga indi mvugo, yavuze imvugo ivuga ngo utavutse ubwa kabiri ntabasha kubona ubwami bw'Imana. Si ibyo byasobanuraga iki? N'ubu twasomye mu Bakorinto ba kabiri ibice 3, ni ibyo biba biri kuvugwa gusa. Usobanukiwe iby'isezerano rya kera n'isezerano rishya, urabatuka, usobanukiwe ukuri uko ariko icya kabiri icyo yavuze mu murongo wa 3 ngo urwandiko rutanditswe ku bisate, ahubwo rwanditswe ku nyama ariyo mitima yanyu, rutanditswe na wino, ahubwo rwanditswe n'umwuka w'Imana ihoraho. Aho niyo gihamya rero y'umuntu wabatutse ko aba yakiriye. Hari isezerano ryanditswe ku mutima, ahandi riba ryanditswe n'umwuka w'Imana ihoraho. Ntabwo ari rya sezerano ryanditswe ku bisate by'amabuye. Rero muri Yeremiya ndahasoma iyo 40 yose tujye dusobanukirwa. Hari igihe iyo ubwirije ukabona abantu ntibihuta kukumva, Satani anyaguha ibitekerezo ukigarukamo, ariko si ubundi hari ibi ni ibiki. Hari n'igihe ushobora kugera uvuga wibwira ngo waba wanibeshye, ushobora kuba wagira amahoro ubyihoreye. Yes, ibyo byose bijya bitubaho. Ariko iyo usobanukiwe nta kabuza uvuga ibiri ukuri. Abantu benshi bagiye barenganywa na Yesu yari abizi. Muri Matayo haranditswe ngo murahirwa niba barenganya bakababeshyera ibibi byinshi babampora, muzishimwe munezerwe. Abantu benshi baranapfuye nkanswe. Wowe uwakureba ikijisho gusa ukagira ngo ibyo uvuga si byo, ukaba washidikanya. Ariko impamvu itera umuntu gushidikanya ni uko gusobanukirwa kwe kuba kugerwa ku mashyi, ariko usobanukiwe nta mpamvu. Aha rero havuga hate muri Yeremiya ibice 31, Uwiteka aravuga ati dore iminsi izaza nzasezerana isezerano rishya n'inzu ya Isirayeli n'inzu ya Yuda ridakurikije isezerano nasezeranye na ba sekuruza ku munsi nabafataga ukuboko nkabakura mu gihugu cya Egiputa. Rya sezerano ryanjye bararyishe nubwo nari umugabo wabo wabirongoreye, niko Uwiteka avuga. Ariko isezerano nzasezerana n'inzu ya Isirayeli hanyuma y'iyo minsi ngiri, niko Uwiteka avuga ngo nzashyira amategeko yanjye mu nda yabo, kandi mu mitima yabo niho nzayandika. Nzaha Imana yabo, nabo bazaba ubwoko bwanjye.
kandi ntibazigishanya ngo umuntu wese yigishe mugenzi we, umuntu wese uwo bavindimwe ati menya Uwiteka, kuko bose bazamenya uhereye ku woroheje nyuma y'abandi ukageza ku ukomeye kurusha bose, niko Uwiteka avuga, kuko nzababarira gukiranirwa kwabo kandi icyaha cyabo sinzakibuka ukundi. Rero usomye muri Luka igice kimwe usanga Luka yarandikiye iyi baruwa Teofilo. Iyo usomye muri Yohana wa mbere igice kimwe usanga Yohana avuga ngo uwo twiboneye n'amaso yacu, intoki zacu zikamukoraho. Rero muri Luka rero harasobanura abantu bashatse kumva neza niba ibyo twigisha ari byo koko. Luka yandika ibaruwa ngo nicyo mpamvu ngo nanditse mbikurikiranije, yandikira Teofilo ubikurikire nawe ubone inyigisho iyo ari yo, ubone imvano y'ibyo twigisha ibyo ari byo. Muzabisome mu Baroma igice kimwe, bigenda bikurikirana ugasobanukirwa ibyo wizera ibyo ari byo. Si naho gusa no mu Bagalatiya, mu Baroma igice kimwe ubutumwa bwiza birikomeza uvuga ngo buvuga ku mwana wayo wavutse, bigakomeza. Matayo igice kimwe usoma ibisekuru byose bishyira kuri Yesu, maze wagera mu 18 ihita itangira iyo mirongo isobanura ngo kuvuka kwa Yesu kwagenze gutya kuti nyina Mariya yasamye inda y'Umwuka Wera. Ubutumwa bwiza rero twigishwa kandi twigisha niyo Bibiliya yonyine, niyo Bibiliya yonyine. None aha mu murongo wa 34 harasobanura ngo niko Uwiteka avuga, kuko niko Uwiteka avuga, ndaheramo hagati, niko Uwiteka avuga, kuko nzababarira gukiranirwa kwabo kandi icyaha cyabo sinzakibuka ukundi. Noneho uhereye mu 33, ariko isezerano nzasezerana n'inzu ya Isirayeli ya nyuma y'iyo minsi ngiri, niko Uwiteka avuga ngo, umurongo wa 32, ridakurikije isezerano nasezeranye na ba sekuruza ku munsi bamfataga ukuboko nkabakura mu gihugu cya Egiputa. None isezerano Imana yasezeranije twe ni irihe? Iyo wihuse muri Matayo 26 ku murongo wa 28 hakomoza ku maraso, haranditswe ngo afata inkongoro arashimira ati iyi ni inkongoro y'amaraso yanjye y'isezerano rishya amenwa ku bwanyu n'abandi ngo mugirirwe imbabazi. Urumva biri gutanira hehe? Na Yeremiya 31 umurongo wa 34 hakuvuga ngo ariko isezerano nzasezerana nabo ngiri, tujye ku musozo, nzababarira gukiranirwa kwabo, icyaha cyabo sinzakibuka. Niki isezerano ubundi rivuga? None hari ijambo riryoshye riri mu Baroma ibice 9, abantu basobanura ko twigisha ibintu bishobora kugira abantu abanebwe, ariko n'abatizera, abatizera Imana mu myemerere ya atheism bo ntibanemera kubaho kw'Imana. Uretse rero nabo babyatura, n'ubundi abantu batizera bajya bavuga yuko abakristu cyangwa abantu bizera ngo ari inyanda, ngo wakabaye responsible, wakishingiye ibyawe, ntujye kwirirwa ujya kwiringira, iyo mvugo muyumve, kwiringira, kwishingikiriza, kwizigira. Ubundi abantu batizera Imana, ubundi abizera bakwizera by'ukuri, bakwizera by'amafuti bidahuza n'ukuri, n'ubundi abatizera bajya babahamya nabo ko ari irresponsible, n'abantu ngo bashaka ko ibibareba bagiye ngo kubyitirira Imana, amafuti yabo bagiye kubeshyera Imana ngo niyo yabiteye, ibyo bagezeho ngo ntibajya babyibaraho, ngo bajya bavuga ngo ni Imana yabibashoboje. N'ubundi abantu batizera cyane bo mu bihugu by'ibikire
bavuga ko achievement ibyo bagezeho nta wundi muntu wabibagejejeho nibo. Abandi rero baba mu myemerere nayo uretse ko nta n'impamvu yo kwitindaho, aba mu myemerere y'ibyo mujya mwumva ngo Buddhism bo bajya hari ikintu ngo bemera kivuga ngo ntabwo umuntu ajya apfa, bivuze ngo ibyo yakoze akiriho niba bihari ngo nawe ariho. Urumva rero abantu ntibizera Imana, nabo bariyizera ibyo bakoze ngo bariho ngo baba bakiriho nyine. ngo n'ubundi umuntu upfuye uhagaze isundi amaze ngo umuntu wakoze ibintu bikaba bihari, niyo waba utakimubona ubwo ariho kuko akiriho ibyo yakoze birahari. Umuntu n'ubundi ni ibikorwa yakoze. Aho rero urumva n'ubundi ntibanizera Imana nubwo bavuga ko bayoboka mu buryo runaka, ariko ntabwo ari Imana bizera. Ko n'urumva banakomeza kwizera badahari n'abantu bakabizera badahari. Niyo mpamvu hari abizera by'ukuri batajya bagira na statues, ibintu by'ibimonima cyangwa ibintu by'ibibumbano byibuka ibihangange byabayeho. N'ubundi nta mpamvu yo kugira undi ukuzwa. Rero ijambo nari nsobanuye ringwa neza mu Baroma 9 hagenda hasobanura imbabazi z'Imana. Noneho umurongo wa 16 ugasobanura ngo ntibiva ku bushake bw'umuntu cyangwa ku mwete agira. Ariko ndahera ku murongo wa 14, Abaroma 9. Nuko tuvuga iki? Imana irakiranirwa ntibikabeho, kuko yabibwiye Mose iti nzababarira uwo nzababarira kandi nzagirira impuhwe uwo nzagirira impuhwe. Nicyo gituma bitaba ku bushake bw'umuntu cyangwa ku mwete abigirira, ahubwo biva ku Mana ibabarira. Niyo watwara ayo magambo, ntibiva ku muntu, biva ku Mana. Rero abantu badasobanukiwe neza bajya bitiranya, ntibashobora gutandukanya umuntu wizera n'umuntu w'umunyedini religious. Uwo icyitwa subject n'ubundi aba ari ukora. Ndabisobanura mu buryo bubiri. Muri Matayo 7:20 abantu bajya bajijwa, haranditswe ngo keretse ukora ibyo Data wo mu ijuru ashaka. Abavuga ngo mwami mwami sibo bazinjira mu bwami bwo mu ijuru. Aho ngaho ari abantu babaho kidini bizerera mu mirimo, bemereye ko imirimo yabo ari ibahesha kwemerwa, bahita bavuga bati ntureba ko Imana iri kudusaba gukora. Ariko ikibabaje umurongo ukurikira 22 abantu ngo bazitabana ibyo bakoze. Yesu ababwira ati muri inkozi z'ibibi. Ese gukora ubundi ubusabwa gukora iki? Ariko mwibuke umurongo dusomye mu Baroma 9 handitswe ngo bituruka kuri yo ibabarira, ntibituruka ku mwete umuntu agira. None aho rero umurongo wa 22 muri Matayo 7 haranditswe ngo benshi bazambaza kuri uwo munsi bati mwami mwami ntitwahanuraga mu izina ryawe, ntitwakoraga ibitangaza byinshi? Nibwo nzaberura nti mwumve imbere mwa nkozi z'ibibi. Ese kuki umurongo wa 21 wasobanuye ngo ukora? Ariko hasi abantu bakoze ibintu bumva bifitiye ireme bivugitse neza, Yesu abita ko yego ntahakanye ko bakoze, ariko ni inkozi z'ibibi. Bivuze ngo bitabanye ibyo bakoze. Twihuse mu bice 22 muri Matayo haravuga ngo mu mirongo yaho 9 n'10 Yesu yari gusobanura iby'ubuntu n'imirimo. Aho naho abantu ngo haranditswe ngo ubwami bwo mu ijuru bwageranywa n'umuntu wari ufite uruzabibu bajya gushaka abantu ngo bakore. Afata abantu mu masaha atandukanye, igitondo, saa 3, saa 6, saa 9, saa 11, ngo atume igisonga guhemba, ariko gihere ku banyuma. Hanyuma rero mu mirongo 9 n'10 haranditswe ngo aba bakiza ubanganyije natwe twahingitse umunsi wose twicwa n'izuba.
niyo mpamvu ingingo yo kwihana abayoboke benshi barayica, bazi ko hihana umunkozi y'ibibi, ariko ntibajya bamenya yuko imigenzo y'iyi si abantu ibase nabo ari abantu bo kwihana. Aho biravuga iki? Mu migenzo y'iyi si koko abahingitse bicwa n'izuba nibo bagahawe igihembo kiruta ukiza atagaragaje umurimo. Ariko noneho twimukiye ku ihame ry'Imana, ntibituruka ku mwete umuntu yagize, bituruka ku Mana ibabarira. Umuntu byaramunaniye yiyakirira ibyo yagenewe. Niyo mpamvu byanditswe ko agakiza ari ubuntu. Mwese abantu barushywa n'iki? Ahubwo abantu bazira ko baba mu ishingiro ryabo. Urumva nk'uwo mugani wo muri Matayo 20 wihise ukwereka ukuntu umutima Imana ifite ari nayo yageranyijwe na nyiri rwa ruzabibu, ntabwo ari imirimo igutsindishiriza imbere yayo, nta nubwo ari ituma wemerwa, ahubwo ngo bituruka kuri yo ibabarira, ni imbabazi zayo. Nta hantu na hamwe Imana yigeze yiringira umwete w'umuntu. Mose yamukoresheje amaze gusaza, yaranibagiwe ururimi rwo muri Egiputa, niko twigishwa. Ijya gusohoza ibyo yavugiye muri Elisa mu bami ba kabiri ibice 7, hari ababembe 4 niho bagiye bagana ingando y'Abasiriya, maze babona ibyo kurya n'imyambaro n'ibindi, bagarukana inkuru i Samariya, maze ibyo Elisa yahanuye birasohora. Hari Eliya wanesheje abahanuzi ba Bayali. Nta kintu na kimwe Imana yigeze ijya gukora ngo yiringire ubutwari bwa runaka, yo ubwayo iba ifite ubushobozi, ahubwo ikoresha abanyantege nke kugira ngo icyubahiro cyayo kigumeho. Maze Samusoni yica Abafilisitiya akoresheje umusaya w'indogobe. Nta kintu Dawidi yicishije Goliyati ibuye. Dawidi se yari iki? Maze umwami Sawuli abwira Dawidi ngo ntiwamushobora. Kubera iki? Ni umusore w'umugenda, kuko we yaramugaye, niba ngo kuko akiri agasore, ariko undi we yamenyereye intambara, none si inkuru irangira ita, ahubwo ntiyamunesheje. Kubera iki? Dawidi yaravuze ngo wanteranya amacumu n'agacumu, ariko jye nguteye mu izina ry'Uwiteka Imana Nyiringabo za Isirayeli wasuzuguye, Uwiteka arakungabiza. Icyo nicyo cyitwa kwizera, victory, intsinzi ibishingiye ku Uwiteka. Rero mu Bakorinto ba 2 twasomye, hari kuvuga ibice 3 bisoza bivuga gusa iby'isezerano n'ishya n'isezerano rya kera, ibyanditswe ku bisate by'amabuye n'ibyanditswe ku mitima byandikishijwe umwuka w'Imana ihoraho. Ahantu rero barizera imbabazi, bakakira umwuka wera, bakaba abana b'Imana, bakagira ubushizi bw'amanga. Haranditswe ngo dufite ubushizi bw'ubwoba bwo kwinjizwa hera cyane n'amaraso ya Yesu, tunyuze mu nzira nshya kandi y'ubugingo inyura mu mwenda ukinze ari wo mubiri we. Ibintu bya Bibiliya biba biri ku murongo, biryoshye, bimeze neza. Ariko abantu dukunda kwizera ibiboneka. Intumwa ya Yesu imwe iramubwira ngo kugira ngo nizere ko ari wowe, ndabanza ndebe mu biganza, nkore no mu rubavu. Yumvaga atari we, yumvaga kuko kuzuka ntibyabagaho. Hanyuma Abafarisayo, Abasadukayo bari abataremeraga ko umuntu azuka. Na n'ubu ariko Abisirayeli barindiriye Yesu ngo nagaruka nibwo bazabemeye ko aje, ngo uriya ngo ntiyari we. Ko no kuzuka, abatambyi bakuru ngo bashutse abarinzi bari barinze imva ya Yesu, ngo mujye muvuga yuko ari abigishwa be baje bakamwiba. Muzabisome muri Matayo kugira ngo baburizemo ko kuzuka kutabaye. Kandi handitswe ngo iki mu Baroma ibice 4, handitswe ngo wacumitiwe ibicumuro byacu azurirwa kugira ngo dutsindishirizwe.
kwemera umuzuko wa Yesu nibyo bigutsindishiriza, ariko abantu ntibemera ko yazutse, ubwo intsinzi ntabwo yasohoye muri bo, ntabwo bumva ukuntu umuntu azuka. Ubundi twemera, niyo mpamvu na Toma yamubwiye ngo reka nkore mu rubavu ndebe aho watewe icumu, nibwo mbyemera. Twe dukunda kwihuta ko ibyo twakemeye ari iby'amaso ari kubona. Niko byagendekeye n'ababaye abizera bahambaye na Aburahamu umugore we Sara, ati ahari ntabwo bikunda Ishimayeli azaba imbere yawe, ntabwo yumvaga ukuntu, maze Imana irabisobanura ngo uzava ku rukiryi rwawe na Sara. Ibyo bintu biri muri impossibility, ibintu bidashoboka. Kandi koko yaje kubyara Isaka. Yumvaga bidakunda. Rero niyo mpamvu twihuta kwizera ibiboneka, kwemera ibiboneka amaso atwereka, ariko kwizera ntabwo ari uko kuvuga. Wemera ibivuzwe n'Imana. Umutwaro umwami yegamiraga yasubije umuhanuzi ati naho Uwiteka yakingura amadirishya yose yo mu ijuru, bene ibyo byabaho. Kuko yarebaga ibihe uko bimeze, nawe ari wowe ntugire ngo uri intwari kumurusha, wakwihwanya n'ibihe. Icyo gihe ngo baryaga amahurunguru y'inuma aguzwe nayo, ngo n'ibihanga by'indogobe, n'umugore n'abantu barya abana babo. None uti umuhanuzi ati ku irembo ry'i Samariya indengo y'ifu y'ingezi izagurwa ishekeri imwe ejo nk'iki gihe. Ntabwo byumvikanaga. Ahangaha rero mu Bakorinto ba kabiri ibice 3 umurongo wa 3 nakomojeho wavugaga iby'isezerano rishya ryandikishijwe umwuka w'Imana ihoraho, ritanditswe ku bisate by'amabuye, ahubwo ryanditswe ku by'inyama, ari byo mitima yacu. Umurongo wa 4 uravuga ngo ibyo ni byo byiringiro twiringira Imana ku bwa Kristo, si uko twihagije ubwacu ngo dutekereze ikintu cyose nk'aho ari twe cyaturutse, ahubwo tubashishwa n'Imana. Se nanone Imana ariyo itubashisha, ni igiki tutageraho niba ari yo nyine. Kwizera niho kugira imbaraga nanone, kuko haba hagiye gukora haba hagiye gukora Imana, gukora kw'Imana, haba hagiye gukora Imana ikorera muri twe. Ndabisoma nsoza muri Mariko igice cya nyuma cya 16. Bibiliya isobanura uko Yesu yasubiye mu ijuru, ariko umwuka wa Yesu ukagenda ufasha abantu. Ndasoreza aho muri Mariko ibice 16. Nibyo ukwizera kwa Dawidi kwanesheje Goliyati. Intambwe ababembe bateye yatumye Isamariya ikira. Kandi igihe cyose umuntu witegeraga ijambo ry'Imana ryarasohoraga muri we, kuko bituruka kuri yo. Haranditswe ngo abo barasohoka bigisha hose, umwami Yesu ari kumwe nabo abafasha, akomeresha ijambo ry'ibimenyetso byagendanaga naryo. Yesu asubiye mu ijuru, ariko umwuka wa Yesu wari kumwe nabo abafasha. Se bari mu biki? Bigishaga hose. Tuvuga ubutumwa bwiza, Yesu abana natwe, tuzabona intsinzi muri byose, kuko si twebwe ahubwo dushobozwa nayo. Reka dusenge. Data, mu izina rya Yesu tugushimiye ko watumenyesha ukuri tukabatuka, ariko dushima umukiza ubudasiba, nyamara hari abatarakumenya, utubashishe kandi niko udusezeranya koko. Amaso yacu ntabwo ajya abona Imana, ariko imirimo y'Imana turayibona. Niyo mpamvu twemera kubaho kwayo, kuko ngo ugaragazwa n'ibyo waremye. Imirimo yawe rero iduhamiriza koko kuriho, kandi uzakomeza kudufasha no kudukoresha iby'ubutwari. Twiringira umugisha wawe wa buri munsi. Dusenze byose twizeye izina rya Yesu. Amen.